baby bite umva uri hehe ko nyize ikibazo umuntu arandembanye ndi hano kuri akaganda gakata kajya kuri alimentation tebuka nukuri pe ihangano nyarutse vuba sawa urakoze uyu se we kandi yabaye iki umva baby narinje kuguhamagara nyine niyo mpamvu naguhamagaye naje mbona ameze nk'ufite ikibazo nashakaga ngo ufashe tumujyane mu rugo tumuhe ubufasha ahubwo tugire vuba kuri pe akeneye ubufasha ko umuntu yadupfana baby ubafasha tumwe kuri pe nawe birababaje n'ukuri pe yabaye nanjye bunumiwe pe umva baby cyobarira umuzanira amazi yo kunywa gira vuba pe nyarutsa umva baby wazanye kabyeri gakonja aho ngaho ntabwo warasaze yego umenye ko uyu mutipe ari uwo mu bisubizo uyu ni umwana wo mu bisubizo ribogari dore ewana ubwanwa yarabuteretse kandi nibyo bigezweho ni ukuri pesa ko aba baby bidushimisha gira vuba ni ukuri pete butse oya baby please nakubwiye ngo zana kabyeri gakonja ubizi utese ko winzoga buretse ntazanza mukaturamenye ibyankwa na umva ireguye ni boga ntabwo oya rwose oya zana kabyeri gakonje rwose ubusinzi bwawe urashaka kubuzana no kumuntu uyu muntu umeze gutya wiboga ari mwiza gutya wamubonye urumva yakiteza amazi oya rwose oya akuzi ko utazi ababogari b'iki gihe ukuntu bakunda kabyeri niko gatuma bamera neza ewana naguzi ibintu birimo birahitinga biri kujya imbere wowe amakuru ufite yewe kamfe kumuhaye amacyaza mu buro ngo ni amazi ariko amazi nyaheruka bayahinga sinabivuze ngo amazi wapi koko akanga kunyumva gerageza se ko umuntu ari kumunanira gerageza ni ukuri mama rero ngende kwihuta ngwino tuvugane ho gato baby ihangane ni ukuri reka basi muhe utwanyuma mitenzi yego
bimeze biteze shani sawa baby ibyuriya muntu mwabanje kuvuganaho mbere yuko mugeraho shaw nari mvuye kuri alimentation ndi kujya mu rugo mbona ibogari nka ririya riryamye mbona wagira ngo afite ikibazo kandi ntabwo nari kumwirengagiza pe nari kubanza nkareba ko byakunda ko hari ikibazo afite gikomeye ku buryo nari kumwumva umuntu utazi ugahita umufata uziko nge naje nkagira ngo byibuze yabanje kukubwira ikibazo afite erega baby ineza uyisanga imbere ntawamenya pe eho ari wowe wamunyuraho koko ibogari rimeze kuriya ryiza kuriya warinyuraho rimeze kuriya koko umva rero baby ikintu nguhamagariye biba ubwa mbere n'ubwa nyuma ugenda uraruza abantu hirya no hino uzana hano mu rugo nka buriya nuko mbonye ari bogari urumva nkapfa kwihangana ariko ubundi ujye ubanza umenye yabaye iki ni muntu ki sibyo yego baby ikindi kandi umwiteho yego baby uko bishoboka kose ugerageze akibyuka umubaze icyo yari yabaye tumusanga hariya ni muntu ki ikindi ririmo urambuza kumuha inzoga wenda wasanga ari natakarwaye wenda yishakira agahiye hari n'igihe wasanga ducumbikiye ibandi hariya tutabizi byo ni kubikoraho ubushakashatsi ndabikora pe uko binsabye niko bigenza amusake ndeka afite irangano udafite n'ibyangombwa gifite itoto ubundi wakizanira konyage koko ubu ntiyazanzamuka kandi ndumva ndi gukeka ko icyatumye amera gutya wabona ari akayoga yabuze kamushakire ka konyage ndebe kazanzamuka kanguka kanguka rero umusore mwiza ndabona yazazamutse ko numva konje wajya kumushyushya kanguka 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 njye kugushyushya kanguka kamuhe kanyuma kanguka njye kugushyushya ndumva ubukonje bukwishe kanguka bogari ryiza we ntabwo nari nzi ko abahungu beza bakibaho kabisa pe ndemeye yo uruhu rwiza runyerera wagira ngo akoresha amavuta meza cyane y'imvaburayi bogari wanjye ubu koko ntabwo ubona ko naguhaye ka konyange koko ngo kabashe kugucurutsa koko ubu koko wakihanganya ugakanguka koko wakihanganye ugakanguka ihangane ukanguke ihangane ukanguke pe ndakwinginze yarakuri mwiza mana we Imana yarakuremye pe boga wakihanganye ugakanguka koko ko nari nzi ko ka konyange kari bugukangure
wakihanganye koko ko nkeneye kugushimisha. Wakihanganye. Ana yanjye sunda cyane. Kanguka. Ubwari ryanjye se nari haye ko nyanya ngira ngo bizanzamuke. Hanze ndebe ikindi kintu namukorera akazanzamuka pe. Boga rijyanye ndarikorera ikira. Ako hari ukuntu njya mbona abazungu babikora. Ntabimukorera ngo ashyuhe ndamenya ko ari ibindi bintu. Niba mujya hejuru, niba njya hejuru ngaramye, niba njya hejuru nubitse inda. Ako hari ukundi kuntu njya mbona abazungu babigenza, bagahuza iminwa niba bayipompa, niba babigenza bate. Ngiye kumujya hejuru mwubikeho inda, mupompe ewana, mwipompeho koko. Nadashyuha ndamenya ko anywa ibindi wenda nk'urumogi pe. Ibyo bintu ngiye kugukorera nudahita ushyuha ndamenya ko icyo ubura ari urumogi nta kindi kindi. Jugunya umwanda sinongere kububona ariko aho nujya wihana akabanga we shibakabije umukobwa wanjye umva kagiye inkuru rero amakuru ashyushye ayaheze umva ubu ni ibikorwa baby ni amagambo nyifite menshi urayabona aya mafaranga yose angana gutyo wayakuye he? umva kambe nyabitse ahubwo naribagirwa wa musore aracyari hano yego arahari aracyakora icyaha se kandi ako bebe reka nkubwire sibyo wagiye wihangana koko ko arimo aroroherwa ko mbizi ko uriya musore nakira akamera neza ko nzi ko tuzamurwanira koko kubizi ko abakobwa b'i Kigali se subizi tuzamusharinga nyine umva njye sinyansangira inyanya n'inyoni oya ndakwisabye ihangane ni ukuri rwose nawe pfusha reka ibyo tubyihoreze umva nahembwe ahubwo umva tutiriwe tujya mu magambo menshi genda ufateho make andi uyanjyanire mu kabati ubanza ugenda unzanira akawayini n'undi nta myaka 1000 aha ngiriye kuba icyaka kiranyishe naho ibyo musore turaza kuba tumenye ibye koko mbona yakiyera ako by'uyu musore ni bogari
akwereka reka sinya nsangira inyanya n'inyoni harya ngo Kigali ni bisheya sha izo sheya zabo nzaba mbona icyo zizabyara ariko nabonye ari bogari oya nako wasanga ari n'umukarani cyangwa ari uwiburiye ay'agatabi akagwa mu muhanda ako kesaba n'umama wayini kandi nazi ko hano hari bonsa rigomba gushyushywa ewa reka nza gushyushya ibi ni byo nguhereye amafaranga nguzemo hano uyu muntu ni iki cyatumye umucumbikira kesi hangane ni ukuri twe koko nta kintu nkeneye kongera kumva umbwira kijyanye n'uyu muntu fataho amafaranga make uhita uhamagara ambulance igire vuba ize inkurira umwanda hano none se ihangane basi nta bindi bintu ndenzaho muhamagarira ambulance izi mutware ubundi ujye kungura wayine n'inkwera urambonera ibyo muri masiki